Sport yanditse inkuru ivuga yuko ngo mu kwezi kwa mbere rwose ngo umwana aramutse atijwe rwose ngo Move nziza ngo akajya gushaka wabona umwanya uhagije, akaba n'amaguru yatyaza ku rwego rudasanzwe cyane, bikazamugira umugabo mu ikipe ya Arsenal, ariko yashatse Bro. umwanya wo gukina. Icyo Iyi kintu yaba ari deal ishoboka. Icyo kintu Arsenal igikoze, reka ngwize uko. Eh? Nicyo kintu Arsenal kizima. yabikoze Ariko deal ifoto itabaho. ya Nwanira aho ngaho Kuko iterekemo. ndagira ngo abantu bagende bitegereze fra Arsenal, niba hari ikipe igoye ubu ngubu kubonamo umwanya, Niyo ya ni mbere. ekipe ya Arsenal, Biragoye. surtout kuri nimero 10, igihe Odegaard ahari, igihe Trossard ameze kuriya. Cyane. Eze. Buriya Na Eberechi. Nyine niyo mpamvu mbaye umusizi. N'akaya rega agarutse Igihe yabivanga. Trossard ari Mpaye intego. Trossard Option ni nyinshi. igihe akomeje kuderivaringa nk'uko ari kuderivaringa uku, Ntahava. bizaba ngombwa yuko umuntu bita Eze aba backup wa Odegaard. Sibyo? Njye niko mbibona. Trossard nakomeza kuderivaringa Cyane, oya, nk'uku niko nguku, kuri. Ntabwo bizaba wamwiba. ngombwa yuko Eze birangira abaye backup wa Kuko Odegaard. kuko icyo nemera cyo nawe ni kimwe cyo umuntu utava muri kiriya kibuga, nashaka nyine arwara ikazagaruka yifate, ni kapitene. Oya, reka ni We ni urucabana. Profile ye ntayihari muri Arsenal rega mwabana. Kandi ikindi n'ibyo atanga, njye nemera yuko Cyane, nta ari n'undi hejuru muntu y'abo. wabona. Oya, uwo nguwo mureke. Uri kumva? Ari muzima So, se? Nwaneri buriya umukinnyi w'umwana aba akeneye kwiyexposa, kuko abana ni iki se baba babura? Kumenya igihe cyo kugera muri duel n'igihe kitari cyo kujya muri duel, kumenya igihe utangira ballon no kumenya igihe urekiperera ballon. Si ibyo bintu? Kandi ibyo bintu ntabwo biza kuko wabikoze mu myitozo, biza kuko wabikoze muri match, bakakwereka video, bakakubwira ngo iki gihe wakagombye kuba wakoze ibi ngibi, none wakoze ibi ngibi. So mbona Nwaneri aramutse agiye nko muri Fulham, kumva? N'ubundi niho amahirwe menshi ari. Akajya muri aya ma ekipe yandi Y'i Londres cyangwa Uzi se- yo muri ntabwo bajya Premier. bakunda kuva i Londres. Uzi Nicyo se kintu nabonye. uzi Frank, buriya aba bana bato bo mu Bwongereza cyane cyane baba barakuriye mu tudemi, baraganira, ntibazagushuka. Aka kana kazi umupira rwose. Buriya baraganira. Uyu mwana aba agana na ba Cole Palmer, akareba Cole Palmer uburyo urwego agezeho niwe uhigejeje. Yafashe décision yo kuva muri City kwa Pep, Ariko basaba umwanya, ababwira ngo ndabona umwanya sinkubona, ntabwo ari nonaha wawubona, ok, mundekure ngende njye gushakaho nyina. Ajya kwa Chelsea, abategeka ko agomba gukina. Uyu nawe rero, uyu mwana, mbere y'uko Arsenal imwongera amasezerano, yakoze n'akantu gakomeye. Yari yasabye gusohoka mu gihe batamwereka projet ko agomba gukina. Yari yasabye gusohoka. Ese ikibazo ari kujya? Ntabwo yabura aho ajya Nwaneri. Kuri talent ye, Nwaneri mu Bwongereza ntiyabura aho ajya, no hanze mu Bwongereza ntiyahabura. So bafata umwanzuro wo kumuha amasezerano kugira ngo iyo talent bataza kuyirekura, bakazaza kwicuza bamugura amafaranga menshi Bazongera kumugura nyuma miliyoni y'imyaka 100. 2, 3, 4. Na Chelsea yatangaga ni 47, ni 50 yashakaga Yashaka guhita kubagurira imugura. rimwe So- na Doman, Yego. ari babiri. So barangije kumusinyisha, na Diego Moreira. Mu by'ukuri urwego Arsenal igezeho, twese two kubeshyanya, si uko uyu mwana ari umuswa, ni umuhanga. Niyo agiyemo aradeliveringa, twese tukabibona ku rwego rwe. Ariko kuvuga ngo umugize titulaire indiscutable Biragoye, biragoye. muri ino 11 Arsenal, niho hari ikibazo. Nawe rero arabibona, akagana n'abatoza n'abareje, bakavuga ngo byiza kuri iyi myaka hakiri kare mwaturibera, tukajya gushaka iminota ahandi, tukajya muri ekipe iri kuri level yacu kandi twese twemeranye. None yaragiye muri Fulham, yakina. Cyane. None yaragiye muri West Ham, yakina. Yateraga akana. West Ham, oya, Muri West Ham ntabwo ariyo nde? yakina. Ariyo nde? Paketa. Ntabwo nane ntabwo yakwicaza. Ariko Paketa, Nwaneri umuhaye iminota 30, Ariko Paketa umuhaye iminota ariko 30. Nkwereke, uyu munsi wa none West Ham si yafashwe na nuza na Sinunu uri kwitoza? Oya, noneho yarapiritse. Oya, ni Nuno. Oya, ni Nuno uri kwitoza, yongera yanayikoreye. Ahubwo bavugaga ukuntu ziri Potter. kuryana, Imeze imeze neza nabi. cyane. Potter niwe wagiye. Imeze neza. Sibyo? Oya, none yari yakina ahantu hose. Kuko Paketa Oya, ntabwo nemera ko yakina na Paketa, bro. Oya, uyu munsi none oya, baba banakina na bombi ari babirega mu kibuga. Yego. Kuko Lucas Paketa ubundi nuze Bakinana kandi Nuze none Moyes. ngiye ku 10 yandutira Paketa. Moyes yagiye Kure kumusubiza ndetse. n'inyuma, agakina n'umunani. Inde? Lucas Paketa ufite umudiyemu w'inyuma yawe. Erega iyi Nta West Ham hantu uri katakina. kuvuga, uri kumva? Kuko uyu munsi Ifite Thomas Soucek. Ntawe Ntabwo nta agikina. Soucek ntabwo agikina. Nta gikina, Ntabwo yari agikina. Cyane. Ifite Arimo Lucas yatodiza abantu, Paqueta, ikintu cya mbere bamukundiraga ifite Nuno. Paketa. Yazanye abana Ifite umwana bashyizemo w'umukaseri witwa Potis. Ni Potis. Cyane, Yego, ni ni kazima Potis. cyane. Waramubonye? Ni kazima. Yakinana na Paketa na Potis. Nwaneri, bro, muri West Ham yabanzamo West agakina. Ham njye ntabwo uzi si impamvu Nwaneri. izi mpamvu z'icyo kintu. Ko ashobora no kuguha Impamvu mbaze ibyo Gadi ngo Paketa yakina he? ataguha. Nimujya muri Fulham, bafite n'ubundi wavuye hano, Emile Smith Rowe. Oya, Smith Rowe Nwaneri aramurusha. Urikumva? Smith Rowe, oya, Smith Rowe si umukinnyi ubanzamo mwiza, ni umukinnyi w'umusimbura mwiza. Bafite Harry Wilson yabanzamo noneraho pe kuri tara ya nwaneri yabanzamo. Umuntu witwa Smith Rowe imvune zatumye urugo rusubira inyuma cyane. Akaga nkubita Ndiaye kuko muri Everton gakina kanga n'icumi. Niyo mpamvu uri kuvuga Ndiaye nako ni 10. Oyo uriya we mu mucire birabura. Nta muntu wahajya. No mu Bwongereza biragora. Aho ndabyemera. Yesu muri Burnley yakina. Oya nagende shake no muri Wolverhampton yakina. Bande Wolverhampton ni amakipe nkayo ngayo. Ariko aya ngaya aya makipe yakina no muri za Fulham yakina. Biragoye. Crystal Palace style akina biragoranye bihita bihomba. Biragoye. Yawe. No muri Bournemouth buriya. Azashaka umutoza azajya Justin Kluivert. Azajya mu ikipe ikina agapira ikanyurusha gake gake. Ni Leeds rero ajye muri Leeds yagajya na Brighton ayikina neza cyane. Brighton yanabanzamo kandi nta nimero 10 buriya bagira ati pike mwiza. Ako Brighton buriya yo yakwishimira kumugura ahubwo. Kugira ngo nyuma y'imyaka ntabwo ityaza Brighton nayo kuvuga ngo imutire ntabwo yabyemera. Iyo izi mu cyo kwita ariko reba Frank abantu bari kwima Kalista bakarekura Kayisedo kuvuga reba bano babare igiciro bariho. Pascal Gross rega nabo nibo babarekuye. Brighton imaze kuba itara riremereye muri Premier League. Bakukurera nabo akakana byakana ngena kuvuga ngo batire umuntu byagora. Ngena nakemeranye no kurenza kara kandi gato kazamuka. Kamax naho bahuriye. Uyu wanari nabaho. Etani n'umubiri aho ndifashe. Uretse reka ngwize ukuri. Yaho ndifashe. Bro. Ariko nuwanira umupira bro. Nuwanira ushaka igitego. Arakiguha aho ndabyemera. Uri kumva? Umva itandukaniro ryabo Frank. Umva itandukaniro ryabo Frank. Max we ntago bamureka. Umva itandukaniro ryabo Frank. Nwaneri ni umukinnyi wamaze kutwereka muri equipe. Umva itandukaniro ryabo bagabo. Ugeze no muri equipe nationale. Umva itandukaniro ryabo bagabo. Kuri tala exceptionnel ni beza. Ariko Domane kuri tala mama mia. Domane ni gato. Uretse gatoya rero. Ariko Nwaneri yaje gusimbura. Uyu muhungu witwa Odegaard ikintu akora nta kindi. Aravuga ngo ibyo akora nanjye ndabikora. Agakina nk'abagabo urabyumva. Akako nakana nanone kujya kuri 15 no muri Premier League tukabona umuntu araza akagahirika ukabona kararize ukabona byanze. Ariko kuri tara ngewe nemera Domani mu mamahoro. Oya Domani ni mutoya. Oya buriya ni hari umuntu najya nemeranya nawe. Ni umuntu ushaka gushyira Domani mu kibuga aka kanya. Oya ariko se umubanzamo habaye iki ubundi? Ni mutoya. Ni mutoya cyane. Oya uramureka. Etani oya Nwaneri n'umuhanga. Uwitwa Etani niba murekure ajyana kina. None se ubundi vo. None se ubundi vo reka mbabaza akantu. Ufashe Kayisedo ugafata Enzo. Nwaneri ukamushyira imbere ya Enzo. Paul Palmer akajya uruhande rumwe. Ntabwo bakina. Ukareka Estevao kubera Etani ntabwo Chelsea yabikora. Estevao harya akina hagati. Akina ku ruhande nyine washyize Cole Palmer. I have a single. Aho ukandagiye umuzamu. Reba Frank. Umuntu yitwa Etani Nwaneri ga muri aya mayikipe ariko yakina. Umva mbabwire hano. Biragoye. Isibyo katabyemera. Uzi nka Nwaneri agiye nko muri championship. Ukuntu yazamesha. Indese. Havesha. Hoya reka mwereke. Anakina oya. Evode mwamukunze. Wava muri Arsenal na 3 Lions ukajya mu championship. Ukajya ukina deuxième division. Myaka 18. Evode afite ikibazo gikomeye. Uzumva bikunda koko. Dusaba imbabazi. Ahubwo kujya championship. Yamanutse za La Liga. Umva ikintu ngena rimwe. Uzi nko muri za Sociedad na za Betis. Uzi ikintu imbere ya Partey bagakina. Nge Nwaneri ikintu nshaka we yaba ari hose. Muri Villarreal byaba. Abona umwanya ikintu uhoraho. Kandi Villarreal gukina Champions League. Aya nyine aya makipe muri phase division yawubona cyane arahari. We natari kuri level za kugira ngo nange Nwaneri ahantu bamujyane bamwicaze. Azatera. Nkunganira. Niyo mpamvu nari ntekereje ni Arsenal kugira ngo imuprotege yashyiramo clause y'imikino umuntu umutira azamuha. Aho rero yajya muri Chelsea akazayasimbura. Uzagiye nko mu Budage. Arsenal imusabiye. Erega bacukwemeka. Ntiyabagiye mu kwa mbere. Nibura ko phase retour akinamo imikino hagati ya 15 na 20. Ubundi nabo nibyo bagamije. Ibyo bagamije cyane. None club ibona yabyemera akaba ari imutira. Njye mbona agiye nko mu Budage. Nko muri Dortmund. Dortmund we ndabyemera. Indi club yose mu aho yabicaza bakiga. Mu Budage akayatera umupira utabaho. Dortmund imaze kuba club irera iteye ubwoba. Niba bashaka kumugumisha muri style y'Abongereza ibyo byo aya ma equipe usibye ko Etani na style ye ntabwo ari y'Abongereza cyane. N'umuntu wakina hano henshi muri Europe. Umuspanyol wagira ngo ni umuspanyol waje ari Umwongereza. Dufite imibare myinshi dukipe two mu Bwongereza. Agahanga akakana. Bamushakira n'umubiri we ni munini Etani. Bashakira Etani ahantu akina buri munsi. Asigaye urebe. Ariko Nawe contribution y'ibitego 30 nawe muri nicyo ari saison. gushaka. Umbwire ngo ntabwo uri buze kumuzana muri ekipe ya mbere. Iza rya Eze no gufatisha umwanya kwa Trossard byatumye itanabura umwanya burundu. Biragoye. Nk'iyi sezo ntarabanzamo na rimwe, kandi iriya kapiteni imikino yose yavunitse. Cyane biragoye. Reka hari igikora. Urumva ko Reka biraforsa ko yasohoka. Reka turebe rero ko kuno kwezi kwa mbere yabonaho atizwa maze akaza kuba akomeza kugenda yitwara neza cyane Ethan Nwaneri. Ubwo nuko bimeze.